Yambu yambu, wowe uduteze yombi hano kuri Rwanda Sinema, ni wa muhungu wanyu Seibi. Nyemera tugaruke ku muhanzi wanyu mukunda, ku muhanzi w'Abanyarwanda, chouchou be chéri w'Abanyarwanda, Mr Ngabo Medard Jobert aka Meddy, yamaze gutangaza ko we n'umugore we bari hafi kwibaruka umwana, imfura yabo. Ngabo Medard Jobert cyangwa se Meddy, ngira ngo muramuzi, 2008 aduhereza Ngirira Ubuntu, Akaramata. Izi ndirimbo zatumye abantu benshi bahita bamenya Meddy ku buryo bwihuse, baramukunda cyane cyane abakobwa, igitsina gore. Yes, ngira ngo nta muntu utazi ko Meddy yakoze ubukwe mu minsi yatambutse. Ubukwe bwari bwiza cyane pe, ubukwe bwari burimo abasitari batandukanye, twavuga nka The Ben, Kavuyo, Kate Kavuyo nawe utamuzi, ndetse n'abandi. Asezerana n'umukunzi we, umukobwa mwiza cyane, umukobwa witwa Mimi. Kuri ubu rero ikiri kuvugwa, ikigezweho, Meddy yavuye ku izima yereka isi yose ko umugore we Mimi atwite. Yewe, nk'uko mubibona ku ifoto, igihe cyo kubyara cy'uyu mugore wa Meddy Mimi kiregereje. Congratulation rero Meddy, wowe na Mimi, Imana ikomeze ibahezagire. Ni ukuri rwose iyi nkuru ndakeka ishimishije Abanyarwanda benshi bakunda uyu mugabo Meddy, bakunda ibihangano bye, bakunda indirimbo ze, cyane cyane nk'uko nabivuze abakobwa. Félicitations rero Meddy, kabisa kabisa, dutegerezanyije amatsiko menshi uwo muvaburayi, iyo mfura yawe ka Meddy gatoya. Uyu mugabo rero Ngabo Medard Jobert cyangwa se Meddy yashyize ifoto y'umugore we akuriwe. Rwose biragaragara yuko mu minsi mikeya baraza kuba bakira umwana. Yandika ati "Mama blessed" cyangwa se "Blessed mama". Iyi foto abantu bakiyibona, abakunzi be, abasitari batandukanye, twavuga nka Priscilla, Christopher, bose bati "Congratulation, congratulation Meddy". Nizere ko ubu ngubu ba The Ben mwazamukanye, ba The Ben mu kigero kimwe, nabo bagiye kugira icyo bibwira. Amakuru yagiye hanze rero, amakuru yatangajwe na Meddy Ngabo Medard Jobert, nuko batwite umwana w'umukobwa, baby girl, it's a girl man. Uyu mwana azaba ari beauty, umwana wa Meddy ndetse na Mimi. Kabisa uyu mwana azaba ari beauty cyane, beauty cyane, azaba ari akana keza gashimishije. Félicitations rero Meddy, kabisa Imana ikomeze ibane namwe. Iyi nkuru rero nyiyumva yuko Meddy ndetse na Mimi bari kwitegura umwana w'umukobwa, man, byanshimishije cyane. Ndakeka abakunzi ba Meddy aho bari, inkoramutima za Meddy, bishimye cyane, bishimye ndetse banezerewe, kuko iyi ngiyi ni inkuru nziza, ni inkuru nziza ku Banyarwanda ndetse n'abakunzi ba Meddy batuye kuri iyi si ya Rurema. Meddy rero, félicitations, félicitations, congratulation again, ni ukuri turabyishimiye cyane. Reka ngushimire wowe ukomeza kubana natwe. Wowe ukunda ibiganiro nkugezaho, ni wa mpungu wanyu Sebi hano kuri Rwanda Cinema. Ibuka gukanda subscribe nimba utarabikora, ukore no kunzogera, like, share na comment, maze ibintu bigende neza. Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao.